niba uri umuhungu ukabushaka umukobwa mwiza w'iki cyo kubana nawe uzaze muri New Life Church. Oya. Eh. Aujourd'hui aussi c'est une chose. Jaina. Eh le monde parent qui. Eh. Fite chérie. Akasore kweja. Arankunda ni muija arasa neza nimbwa ariko na amafaranga afite ariko ni mwiza. Nakuntu bimeze. Maze gushaka abagore batanu mfite abana babiri. Ariko mu bana babiri mfite nabo nta n'umwana rwose n'umwaka urashira n'ibiri gashira n'abana banjye bose nta n'umwe nzi yari nta kintu mbafasha mbayeho gutya. Mwabagabo mwereka mbabwire niba mudashoboye kujya abahungu b'iminsi baricaye ngo bazashaka abagore b'abadiaspora bari hanze. Niba mudashoboye gukora mutegereje abadiaspora bari hanze ntimwihanganire nibigerageze umuhura nabyo. Mushenzi we ndaku. Yeah. You need someone. Asubiza gumeza se gutya njye nyine. Nyine nanjye bashaka kumvuka mu bimera. Mugiye cya covid nigeze kugenda rasokoza sokoza nsokoza narasokoza ubu nta musatsi ngira n'uyu nawutiye noneho mugiye nasokoje nibagirwa gapfukamunwa none nsoka harya mu mugi ngenda nakikora nkabona muri umuntu wese arandeba ndabwira nasokoje namaze kubona ko ari wa mwaka ushobora kuzazamo ikindi cyorezo cyo kubona amafaranga avunje nyine agenda kagenda iyo amafaranga asagahita agenda ngo tuzagira umunwa kugeza rya wambwa hey I come look at this ibintu ngiye gukora dukeneye amafaranga ngo tuzajye mu ijuru ubase utayafite waje mu ijuru ute na muntu ushobora gukira atari ibye yereka inzira wanyura mudafite amafaranga ngareka ngo ubu bwanse guja umeze nk'igisebe cy'umufunzo kabisa ariko mana abatipe bari hano ndabakunda mfite ikintu mbanakibaho umunigara y'ikudwinga ya orojinari ishyushye neza inanga zikaza zitogota zimeze kuri zimeze nk'ikivuguto bashyize ku muriro ibintu by'urugoma byateye mwimi cyundi wari abantu leta ntabwo ibibazi guca iyo telefunga arangwa ukuntu umuginga ngiza mushenze haravuga ngo Ezekeri ibice bine umurongo wa 15 haravuga ngo maze arambwira ati dore amabyi y'abantu nyagukuyeho Masarambira ati ni wowe Imana ifuse dore umwanda w'abantu Imana igukuyeho umwanda wasizwe n'abantu umwanda wasizwe n'ibibaso umwanda wasizwe n'ubukumba umwanda wasizwe n'ubugwayi umwanda dore masarambira ati we ninde wapfuye ninde